Leta Zunze Ubumwe za Amerika imaze kohereza imbunda zigeze muri Kiev. Ahangaha bohereje imbunda zidasanzwe, ninkubwira imbunda zidasanzwe wumve ko ari imbunda koko zidasanzwe za karundura. Harimo imbunda mudasanzwe muzi, ndetse izi ngizi Biden niwe wazitekereje, ahita avuga ati uko byagenda kose n'izi mbunda reka tuzoherereze Ukraine, bitewe nuko hari ibice bimwe na bimwe bagiye bacamo imihanda. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV, ni Vili Frank nkuko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu, tukaba tugomba kugendana gatanu kuri gatanu. Niba uri umusangwa cyangwa se ukaba ushobora gufata ayo makuru ukasharinga kuri stati zawe Facebook ndetse na Twitter, aho hose ushobora kuyahageza, uraba udukoreye ikintu gikomeye cyane. Nawe umusangwa, nawe ukihagera bwa mbere w'umushyitsi niko twabivuga, nawe gerageza ukubitiye subscribe, nurangiza kudukubita subscribe, hanyuma twihute cyane tuyinjiremo amakuru turebe ikiri kuvugwa. Turirukanse tujye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika imaze kohereza imbunda zigeze muri Kiev. Ahangaha bohereje imbunda zidasanzwe, ninkubwira imbunda zidasanzwe wumve ko ari imbunda koko zidasanzwe za karundura. Harimo imbunda mudasanzwe muzi, ndetse izi ngizi Biden niwe wazitekereje, ahita avuga ati uko byagenda kose n'izi mbunda reka tuzoherereze Ukraine, bitewe nuko hari ibice bimwe na bimwe bagiye bacamo imihanda. Ndetse izi ngizi ni imbunda zikora nk'ibiraro. Izi ngizi ushobora kuzibona ukazita burende, ariko kandi hari igihe waba uri kwibeshya, ntabwo ari za burende, ahubwo ni imodoka zishinzwe kubaka ibiraro vuba na bwangu. Mbega ziba zibifite aho ngaho, aho barashe. Ni urugero nk'imihanda baragiye bayicagagura, none ako kanya ishobora guhita ihagarara ikarambura ikintu kimeze nk'ikiraro, za burende zigatambuka n'abasirikare bagatambuka n'ibiribwa byose. Mbega mu gihe umwanzi yaba yaciye imihanda, icyo gihe ushobora kwifashisha ibi bimodoka, ndetse bishobora guhita bishiraho imihanda vuba na bwangu, abantu bagahita batambuka. Misiyo yarangira kikongera kikizingazinga kikaba kiragiye. Izo ni zimwe muzo Biden yahaye Ukraine. Nanone kandi ntugire ngo bikora ibyo gusa, no kurwana biba biri kurwana bimeze nk'ibifaru, ariko sibyo. Ngayo nguko sibyo gusa, noneho ubundi ahita ashiraho n'ibihumbi 15 by'amakompora ya za Himaru ndetse na za Awiza. Ibyo byose niko byamaze kugera muri Kiev, ndetse ashiraho n'ibihumbi 7 by'izi mbunda za Javelin. Nazo murazizi, ziyaze kubita amatanka, zazengereje amatanka y'Abarusiya mu gihe intambara yatangiraga. Ntabwo ari ibyo gusa, noneho bahita bashiramo n'imodoka imwe ihetse radar 2. Iyo ni imodoka imwe ishobora kuba izo radari zishobora kukwereka ahari mu birometero 50 niba umwanzi ashobora kuba ari aho hafi, ihita ibikwereka. Ibyo ni ibintu nkubwira ubu byamaze kugera muri Kiev, ndetse biteganyijwe yuko bimwe biza gutangira no kujyana mu rutabaro vuba na bwangu. Ariko kandi amakuru dukesha ibinyamakuru bitandukanye nka Moscow, burya Moscow ndetse na The Reasons, biri mu binyamakuru biduha amakuru kandi tuba twizeye ko ari amakuru y'ukuri. Ni nkuko nguko rero, niyo mpamvu nanjye ntajya mbatenguha ngo mbe natinze kubazanira amakuru. Iyo mbonye nk'ako kanya mpita nkora ibishoboka byose, nkavugana abataramu, reka nze mbanze nyabakubiteho. Ntabwo ari ibyo gusa Ukraine bayihaye, ahubwo babashije no kuyiha nanone izindi ngofero zikoze mu bwenge cyane, zikomeye, zitanyuramo amasasu ya SMG, ndetse n'imbunda yisumbuyeho gato kuri SMG. Ibyo byose ni bimwe bivuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Noneho ikindi Biden yatangaje, yavuze yuko Ukraine ngo abantu benshi bamaze iminsi bayikubita igihuha bayibwira ko Amerika itazigera ibaha Abraham. Ati iki ni ikinyoma cya semuhanuka, Abraham ziri mu nzira kandi zigomba kuza mu gihugu cya Ukraine. Ati icyo tutavuzeho ndetse tutaranizeza abantu 100% ni indege, ariko ibintu bijyanye n'izindi mbunda byose
tugomba kubibaha. Ubwo yabahaga izi mbunda yababwiye ati dore ngizo, muzitwaza iki? Muzitwaza ko mwabuze ibirwanisho kugira ngo muhangane n'Abarusiya? Dore ngibyo ibirwanisho ndabibahaye, kandi murabizi neza ko mbere hose tutigeze tubasha kubatenguha. Buri gihe cyose twahoraga turi hafi yanyu kandi tuzakomeza kubaba hafi. Kugeza ubu ngubu Ukraine bamaze kuyiha himaru 31. Muri izi 31 Umurusi amaze kurasamo himaru enye amaze kurasamo himaru enye, izindi zose ziracyahari, ariyo mpamvu bateganya koherezamo n'izindi 5 mu kwezi kuri imbere, mu kwezi kwa kane. Amakuru dukesha ikinyamakuru The Reasons cyavuze yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yiteguye kongera nanone, bakaba banakongeraho n'izi mbunda zindi zitwa za S300 zikabakaba muri 97, nazo ziri mu nzira baziteganya kuzizana vuba na bwangu kugira ngo nazo bazijyane muri Bakhmut. Ni ukuvuga ngo nta bintu by'imikino ahangaha. Biden niba ngo yaremeye ikintu kugikora ngo agombe agihigure. Kugeza ubu rero niyo makuru arimo atugeraho, ndetse nubwo ibi byose biri kuba, ntabwo Umudage cyangwa se abo muri Poland nabo bari bagira ikindi kintu bohereza uretse Poland gusa. Niyo yagize gutya ejo bundi ifata imbunda yari ifite, noneho irazohereza za Leopard 2. Ubu kugeza ubu nazo zamaze kugera muri Bakhmut. Mwitege ikiza kuba, dore ko Umurusiya nawe yamaze gufunga boot gikomando n'imbunda ze za danger, yiteguye kuza gukubitisha ikintu cyitwa umunya-Ukraine. Ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva. Ayo namwe mu makuru akomeza kutugeraho hano muri studio zacu, ndetse tukavuga ko bimeze kose abataramu tugomba kubagezaho amakuru uko byaba bimeze kose. Niyo mpamvu tubemera namwe kandi mukaduhora hafi. Nous assistons dans l'est du Congo à une régression inacceptable. L'offensive en cours de la milice M23, sous sanction du Conseil de sécurité, est une guerre qui nous ramène 10 ans en arrière. Elle a des conséquences terribles pour les populations, et je pense en particulier aux centaines de milliers de personnes déplacées à qui tout manque. Et la capitale de la région, Goma, est menacée. Byibumbiye hamwe mu muryango wa East Africa bakagombye kuba bakemuye ikibazo cy'iyi ntambara ikomeje gutuma abantu benshi bahunga, abandi bagapfa hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ndetse Macron ateganyijwe kuza muri kino gihugu cya RDC mu minsi mikeya cyane, harabura amasaha gusa ngo abe yageze muri RDC. Ariko kandi mbere y'uko haguruka, ibi ngibi ni bimwe mu byo yabanjije kuvuga. Ari kuvuga cyane ku ntambara zikomeza kugaragara muri Afrika. Nanone yongeye aravuga ati sinibaza ukuntu imyaka 30 ishobora gushira iki gihugu cyo muri gihugu cya Congo kitarigera gitekana n'umunsi n'umwe. La première urgence est humanitaire et nous y travaillons avec nos partenaires européens. J'ai eu à plusieurs reprises et le président Tshisekedi et le président Kagame sur ce sujet. Je voudrais ensuite rappeler 2 principes fondamentaux. L'unité, la souveraineté, l'intégrité territoriale du Congo ne se discutent pas. C'est notre position constante et cette position n'a pas changé. Deuxièmement, il n'y a pas de 2 poids 2 mesures. La guerre dans l'est de la RDC ne doit pas être une guerre oubliée. C'est pourquoi j'ai passé autant de temps à parler avec chacun des acteurs et surtout que notre politique est de soutenir sans relâche le cadre des discussions que le Kenya et l'Angola ont mis en place. Et j'ai pu d'ailleurs aussi échanger avec les 2 présidents pour soutenir les médiations régionales qui se sont déployées. Nous avons d'ailleurs soutenu le déploiement des troupes kenyanes dès qu'elles ont pu s'installer. Nous en avons été, je dirais, à l'initiative diplomatique. Et j'ai encore parlé ces derniers jours au président pour unifier les différents processus de médiation régionale. Je reste convaincu que la réponse doit être collective et c'est précisément le sens des entretiens que j'aurai aussi avec mes homologues
avant de venir à Kinshasa. Suhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV, ni Vili Frank nkuko bisanzwe, ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu aho mwaba muherereye hose, ushobora kuba uri muri Afrika ariho twumvira, cyangwa ukaba uri muri Aziya, ushobora no kuba uri muri Amerika, tutibagiwe no mu Burayi. Mwese ariho mutwumvira mbahaye ikaze bavandimwe. Wowe mushyashya ushobora kuba ukigera kuri Paparazzi, ngaho dukandire subscribe, tuzikunda cyane nk'amata y'abashyitsi. Iyo uyikanzeho Imana ihita iguha umugisha mwinshi cyane, kandi ikindi cya kabiri uhita ubona uburenganzira bwo kujya ukurikirana amakuru yacu guhera saa 10 z'igitondo kugera hafi saa 6 z'ijoro. Ubwo urumva n'uguhera saa 10, ubundi twajyaga duhera saa 11, noneho ubu turahera saa 10. Nibwo rero mujye muba mumaze kwibyura, noneho ubundi dutangirana amakuru tuhatwike mpaka umunsi wose kugera saa 6 z'ijoro. Turihuse, ntabwo turi butinde, reka twinjire mu makuru. Perezida Macron mbere yuko haguruka mu Bufaransa yerekeza mu bihugu bya Afurika, imbere yabanje kugirana ikiganiro n'abanyamakuru batandukanye bo mu gihugu cyo mu Bufaransa, ari naho natwe twabonye kopi y'ibyo bimwe ibyo yatangaje. Noneho turavuga duti reka tuze tubisangize abataramu benshi mwumva n'igifaransa ndabizi 5 kuri 5. Ndaza kuvuga make, ariko we yenda araza kuba abibaganirira mu magambo ye yivugiye. Gusa icyo tuzi cyo nuko yabashije kuvuga ko ndetse yategetse M23 kugira ngo ihagarike imirwano ku gihugu cyo muri Congo. No kuvuga ngo kuri kino gihugu cya RDC, ni ukuvuga ngo aho yavugaga ati tumaze igihe kinini twingingira iyi mutwe guhagarika imirwano ku bitero igaba ku ngabo za FARDC, ariko kandi bisa naho bavuniye ibiti mu matwi, ntabwo bashaka kumva ibyo tubabwiye. Ikindi cya kabiri, na Kongo ubwayo igomba gukora ibishoboka byose ikayoboka inzira y'amasezerano. Ntabwo byumvikana uburyo iki gihugu gishobora gukomeza kirimo intambara mu karere kandi harimo ibihugu. Nous assistons dans l'est du Congo à une régression inacceptable. L'offensive en cours de la milice M23, sous sanction du Conseil de sécurité, est une guerre qui nous ramène 10 ans en arrière. Elle a des conséquences terribles pour les populations, et je pense en particulier aux centaines de milliers de personnes déplacées à qui tout manque. Et la capitale de la région, Goma, est menacée. La première urgence est humanitaire et nous y travaillons avec nos partenaires européens. Et j'ai eu à plusieurs reprises et le président Tshisekedi et le président Kagame sur ce sujet. Je voudrais ensuite rappeler 2 principes fondamentaux. L'unité, la souveraineté, l'intégrité territoriale du Congo ne se discutent pas. C'est notre position constante et cette position n'a pas changé. Deuxièmement, il n'y a pas de 2 poids 2 mesures. La guerre dans l'est de la RDC ne doit pas être une guerre oubliée. C'est pourquoi j'ai passé autant de temps à parler avec chacun des acteurs et surtout que notre politique est de soutenir sans relâche le cadre des discussions que le Kenya et l'Angola ont mis en place. Et j'ai pu d'ailleurs aussi échanger avec les 2 présidents pour soutenir les médiations régionales qui se sont déployées. Nous avons d'ailleurs soutenu le déploiement des troupes kenyanes dès qu'elles ont pu s'installer. Nous en avons été, je dirais, à l'initiative diplomatique. Et j'ai encore parlé ces derniers jours au président pour unifier les différents processus de médiation régionale. Je reste convaincu que la réponse doit être collective et c'est précisément le sens des entretiens que j'aurai aussi avec mes homologues avant de venir à Kinshasa. Byibumbiye hamwe mu muryango wa East Africa bakagombye kuba bakemuye ikibazo cy'iyi ntambara ikomeje gutuma abantu benshi bahunga, abandi bagapfa hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ndetse Macron ateganyijwe kuza muri kino gihugu cya RDC mu minsi mikeya cyane, harabura amasaha gusa ngo abe yageze muri RDC. Ariko kandi mbere yuko haguruka, ibingibi ni bimwe mu byo yabanjije kuvuga. Ari kuvuga
avuga cyane cyane ku ntambara zikomeza kugaragara muri Afurika. Nanone yongera aravuga ati sinibaza ukuntu imyaka 30 ishobora gushira iki gihugu cyo muri gihugu cya Kongo kitarigera gitekana n'umunsi n'umwe, ngo numva ko habaye imitwe myinshi yitwaje intwaro muri iki gihugu, ariko kandi nkibaza n'impamvu ki iyi mitwe idashobora gucika muri kino gihugu bikanyobera. Yakomeje avuga ati cyakora ibyo ari byo byose, ibya mbere na mbere umutwe wa mbere tugiye guheraho tusaba guhagarika intambara ni M23, igomba guhagarikwa ndetse n'abayitera inkunga nabo bakazihagarika, kuko nta mpamvu yigaragara n'imwe M23 igaragaza irimo kurwanira. Ati byanze bikunze nzava muri RDC ndetse mbanjije kugerageza kuganira n'abo bategetsi bose, noneho turebe ikintu dushobora gukora kugira ngo intambara ihagarare iri muri RDC mu burasirazuba. Abantu benshi bakomeje guhunga, yewe n'ubu ngubu turimo turakubwira aya makuru, imirwano yo irakomeje muri za Sake ndetse na Masisi. Kuva mu gitondo imirwano yumvikanaga, kandi nanone itigeze ibasha no kumva ngo hari imbunda ntoya wumvaga gusa, zose wumvaga ari imbunda ziremereye cyane, dore ko mu rukerera rw'uyu munsi nanone habonetse indege ebyiri z'igihugu cya RDC cyane cyane za kajugujugu, nanone zagaragazaga ziri kumisha urufaya rwinshi mu birindiro by'ingabo za FARDC. Erega nubwo M23 iba ivuga ko niyo yabahagaritse imirwano ku ruhande rwayo, ariko FARDC iranga igakomeza ibataka, ahubwo bigasa naho iba yabonye imbaraga zo gukomeza kurasa kuri M23. Ni kenshi M23 nayo ikomeza kuvuga yuko ishotorwa na FARDC igakomeza iyirasa. Rero yayirasaho nayo ikazanzamuka igatangira kwirwanaho, dore ko bavuze ko batazigera batuza mu gihe icyo ari cyo cyose FARDC yakomeza kubagabaho ibitero.